ndetse nuko dutangiye inkuru yacu y'uyu munsi. Uyu mugore arangije yagize gutyo aca bombeni, ndetse amaze guca uno mugozi uyu mukecuru yarazanzamutse ati ni ibiki bibaye. Gusa muri ako kanya gatoya arangije ageze ahangaha atangira kuba yatangira gutunganya uyu mukecuru ngo aze kumwica, arangije arishima ameze neza. Gusa muri ako kanya hari umukozi wahise uza, uyu mukozi arangije abona ibyo uno mudamu akoze, abona ibyo akoreye uriya mudamu. Uyu mudamu yaravuze ati wa mukecuru we, ngiye kukwica ubundi ntware imitungo yawe yose, ibyawe byose mbitware. Umukecuru aravuga ati koko mwana wanjye, ati bikoreye iki koko? Uyu yari umukazana wiwe. Arangije uyu mugore aravuga ati wa rukecuru we, shyira hasi, shyira hasi wiza gukina n'ibi ngibi. Ati ibi ntago wakina nabyo ngo bize kuza kukorohera. Ati wa mukecuru we, nagerageje inshuro nyinshi zo kuba nakwica, ariko uyu munsi mbigezeho, ndetse kuba uri ahangaha kwa muganga ngomba kukwicira hano kwa muganga ugapfa ukava kuri ino si kubera yuko ndakwanga. Ati n'umwana wawe byibuze mwese nzabafatanya. Barakwereka ku rugi hari umukozi uri kubireba, hari umukozi ukora kwa muganga uri kureba bino byose. Uriya mukozi biramucanga yibaza ibyo barimo. Uyu mudamu arangije abwira uno mukecuru ati nizere ko byose byarangiye. Ati ahangaha nta muntu n'umwe uri kumbona, ugomba gupfa ukava kuri ino si. Umukecuru disi ubwo kumubwira gupfa yatangiye kugiramo ubwoba. Umukecuru aratuza. Gusa barakwereka uno mukecuru akiri ahangaha. Uyu mudamu arangije aramubwira ati byose namaze gushyiraho akadomo, byose namaze kubipanga neza. Ati uburyo ngiye kuryamo iriya mitungo yawe, ati ibintu byose byawe byabaye ibyanjye. Ati urapfira ahangaha kwa muganga, ntabwo uri bugere mu rugo amahoro, ndetse n'umuhungu wawe ngomba kumwica n'umukazana wiwe. Uyu mukazana arangije aramubwira ati rero, ati nizere yuko ibintu byose rero nabishyize ku murongo, nizere yuko nawe ubu ngubu wamaze gusetinga kugiye gupfa. Umukecuru arangije aramubwira ati mwana wanjye, ese wambabariye uranziza iki wandetse ukareka kunyica wa mwana we? Uyu mukobwa arangije aramubwira ati rero, ati njye sindi umwana wawe, ndetse na n'ikintu mpfana nawe. Ati kuba ndi umukazana wawe ntabwo byaguha uburenganzira bwose. Gusa barakwereka wa mukozi wo mu bitaro yasohotse asanga ngo arebe ko yabona ubutabazi, ndetse arebe ko yabona papa wuriya mukecuru. Ageze ahangaha ahamagara uno mugabo, haramuga ati hariya ruguru hari ikibazo. Ati mbonye mu cyumba haruguru harimo ikibazo gikomeye cyane, ndetse n'uriya murwayi urimo yahuye n'ikibazo. Hari umudamu urimo waciye bombeni, ndetse ubu tuvugana uriya murwayi urimo ashobora guhita apfa. Kandi nabonye ari mwebwe mwazanye uriya murwayi. Ese niba ari mama wanyu mwagiye mukareba, ndetse mwatabaye mukareba? Uyu musore aravuga ati ntabwo bishoboka. Ati se birumvikana koko? Uyu nguyu aramubwira ati ni by'ukuri, ndetse umuntu urimo hariya afite ibibazo, arakomerewe, umuntu urimo ari kumutoteza, ameze nk'aho hari ikibazo bafitanye. Ati nimba bishoboka nta kuntu wamutabara. Uyu mugabo arangije aravuga ati ibyo bintu ntabwo ariko mbyumva. Ati umukecuru ko musizemo ari muzima, ko musizemo ameze neza, ndetse n'ubwo arwaye wagiye ukareba ikibazo cyaba kirimo. Barakwereka ahangaha uyu mudamu arangije aracyatonganya uno mukecuru amubwira yuko agomba gupfa. Uyu mukecuru kumubwira gupfa arababara cyane. Ati mwana wanjye, naguhoye iki koko? Ni iki nagutwaye kugira ngo wifuze kunyica mbene aka kageni? Uyu mukobwa arangije afata ya bombeni atangira kuba yayizunguza, abwira uyu mukecuru ati ugomba gupfa ukava kuri ino si, ibyawe byose biraza kurangira. Ati ubu tuvugana umuti wazaga uza mu mubiri wawe ntabwo ukiri kuza. Uyu nguyu uri ahangaha abwira uno mugabo ati wakora uko ushoboye kose ugatabara hakiri kare, kuko urabizi ko ashobora guhita apfa. Uyu mugabo arangije aramubwira ati jya imbere tugende njye kureba ibyo bibazo biri aho ngaho, nze gusobanukirwa ikibazo cyaba kirimo, ndetse menye n'ibyo ari byo. Ati kandi ninsanga uri kumbeshya urambona. Uyu mudamu arangije aramubwira ati ntabwo ndimo ndakubeshya. Ati byose mbyiboneye n'amaso yanjye ndabibonye,
uze nkwereke ntabwo ndi kukubeshya. Uyu mugabo aramubwira ati nibyo by'ukuri uri kumbwiza ukuri, reka nizere yuko utari kunkinisha. Ati ngaho jya imbere tugende unyereke ibyo byose uri kumbwira. Uyu mugabo arangije aramubwira ati nindamuka nsanga uri kumbeshya urambona ntabwo uraza kunkira. Ati uzi umukecuru wanjye, mama wanjye ko nzi ko umusizemo hariya ari kumwe n'umukazana we, urumva umukazana we yakora ibintu nk'ibyo ngibyo koko? Uyu mudamu aravuga ati waje ukareba ariko ukareka kumbwira ibintu byinshi, ngiye ko mbyiboneye n'amaso yanjye, ndetse ko nari mpagaze incunga ndi kumva ibyo barimo baganira, numva ari gushaka kumuhohotera ndetse ashaka kuba yamwica, ko numvisha avuga ko ashaka kumwica. Uyu musore arangije aramubwira ati jya imbere tupfe kugenda ndebe, nubwo nabyemeye jya imbere tugende. Nuko tugatangiye agafilimi kacu k'uyu munsi. Kora subscribe, ahangaha ni kuri Kabari Caps, ndetse ahangaha ni iwabo wa byose. Barakwereka uno mugabo tayari yahise ajya kureba mama wiwe ngo arebe ikibazo yaba afite. Barakwereka ahangaha uyu mudamu arangije akiri muri ibyo ngibyo arimo aravuga ati wagacecuru we urapfa, ntabwo uraza kuva hano muri bino bitaro umeze neza. Ati ibyawe byose biraza kurangirira aha, ndetse ntabwo uravanga. Akiri muri ibyo ngibyo tayari yatangiye kumva hari umugabo uri kuza, hari abantu barimo baraza basatira muri iki cyumba, harabyumva neza. Arangije aravuga ati wagacecuru we uba ucecetse utagira ikintu na kimwe ukora, undebere. Ubwo ngubwo tayari akimara kumva ko hari abantu baje, nta kindi kintu yakoze, yatangiye gushaka uburyo yajijisha ko yaciye ino bombeni uno mukecuru yahumekeragamo, ayicomeka ahangaha ku musego, arenzaho ahangaha, arenzaho bino bintu, arenzaho ibintu byenda kugira ngo ajijishe, ndetse ntihagire umuntu uraza kumenya ibyo ari byo. Arangije aritunganya amera neza, haravuga ati ndabizi neza nta muntu wapfa kunkeka, nta muntu wapfa kumenya ko ndi umuntu mubi. Barakwereka uno mugabo yinjiye ahangaha ari kumwe n'undi mukozi, binjiye aha. Ageze ahangaha aravuga ati sheri, ati se mama wanjye afite ikihe kibazo? Ati ko uno muntu yarambwiye ko mama wanjye afite ikibazo. Afite ikihe kibazo? Uyu mudamu arangije aramubwira ati mama wawe nk'uko ubizi nyine ararwaye, ariko nyine nanjye narinda ahangaha ndimo mukontorora mucunga. Ati ndi kumwe nawe kandi nizere ko araza gukira sheri, araza gukira, ndabizi biraza kugenda neza, nta kintu ari buze kuba, ari buze gukira, we nuze kuza kugira ikibazo. Uyu mugabo biramucanga. Uyu mukozi aramubwira ati nyamara arimo arakubeshya, azunguza umutwe, aramubwira ati arimo arakubeshya. Uyu mudamu arangije aramubwira ati sheri, ati mama wawe ndabizi neza kari buze kuza koroherwa, ndetse urabona mama wawe kasinziriye. Arangije uyu mugabo biramucanga, yibaza ibyo ari byo, biramuyobera. Arangije aramubwira ati undebere neza witonze. Uyu mugabo arangije aramubwira ati ariko sheri kuko nawe koko ntiwari ugiye hanze? Ati urumva mama wawe ararwaye, urumva kuba ari ahangaha akwiye kuba atuje, ntabwo ibintu by'urusaku aba abishaka. Urabizi ko mama wawe naramuka abonye ubutabazi bwihuse azakira ndetse akamera neza. Ati kandi urabizi ko ari kugenda yoroherwa. Ati uko twamuzanye ameze ntabwo ariko akimeze. Uyu mukozi w'ahangaha aramubwira ati njye namwiboneye. Uyu mugabo yanze kumva ibyo uno mukozi wamuzanye amubwiye, yumvira ibyo umugore wamubwiye. Gusa uno mugabo akiri kumva ibyo ngibyo yanze kubyemera. Arangije yegera ahangaha yitegereza uno mukozi wo kwa muganga, aramubwira ati kubera iki umumbeshyi? Ati simbura mama wanjye ameze neza. Arangije aramubwira ati uyu mukozi ahangaha uri ahangaha underere neza witonze. Uyu mugabo arangije aravuga ati kandi rebe mama wanjye. Tayari agiye kureba mama wiwe ukuntu ameze, atangira kuba yamukoraho. Uyu mugabo arangije aravuga ati mama wanjye, atangira kuba yamuhamagara ndebere. Gusa atarajya gukora kuri ya bombini uno mugore aramubwira ati uretse gatoya, ati urabizi ko mama wawe arwaye, kandi buriya ntabwo ari byiza gukora ku muntu urwaye umukora ahantu hose, ntabwo ari ibintu byiza. Ati byatuma bimubangamira ndetse bigatuma atanakira vuba, kandi urabizi ko gukora ku murwayi atari ibintu byiza, ntabwo ari ibintu byiza sheri. Uno mugabo biramucanga biramuyobera. Gusa barakwereka uno mudamu
arangije aramubwira ati sheri ni ukuri njye ubwanjye ndabizi neza ko mama wacu ari buze kumera neza, araza gukira aramera neza. uyu mugabo nibwo yarebaga uno mudamu, ndetse uno mudamu arangije aramubwira ati sheri ndakwinginze ndabizi neza ko biragenda neza. uyu mukozi arangije akajya amucira isiri amubwira ati arimo arakubeshya, arimo kukubeshya, ntabwo ari byo, ntabwo ameze neza. uyu mugabo arangije avuga ati ariko reka ndebe mama wanjye, kanze ndebe meri wanjye numve ko hari ikibazo yaba afite. uyu mudamu uri inyuma aramubwira ati uretse ariko gatoya waretse guhubuka ko mama wawe ameze neza, ati katuje aryamye, waba yuretse kumukorakoraho utaze kumukangura ibitotsi bitarashira, ati kugira ngo asinzire byari ikibazo. ati yahoze ahangaha ahora ari kuvuga tuganira, ndetse kugira ngo umukangure ataramara ibitotsi ntabwo ari ibintu byiza. umudamu yaravuze ati wihangane, ndabizi neza ko ibyo nakubwiye mbizi kandi nutabyumvira. uwo mudamu arimo arakubeshya akajya abimubwira disi mu buryo bw'ibanga. uyu mudamu arangije avuga ati ako sheri ntabwo nyizera, ati kuba nazanye ahangaha na mama wawe disi nta nubwo unyizera, ati kuki utanyizera kandi dukundana. uyu mugabo biramucanga, batangira kuba bamutera imirongo. aramuga ati sheri ndabizi neza ko ibyo mba nakubwiye byose mba mbizi, kandi nyine urabizi nawe turakunda, ati ibintu byose nzajya mvuga ujye ubyumva, ndetse ntihakagire ikintu na kimwe usubiza inyuma, ibintu byose biba biri ku murongo. uyu mudamu yaravuze ati sheri ni ukuri kw'Imana urabizi neza ko ngukunda, kandi kuba turi kumwe kugera kuri uno munsi ni ukubera yuko nawe unkunda, ati niyo mpamvu rero ngira ngo byose tuzi kubikemura, ati kuba mama wawe arwaye ni ibintu bimbabaje. uyu mugabo yaravuze ati reka noneho mbe nigire hanze, ati nkomeze ibyo nari ndimo, ati ubu nyine ni ukuvuga ngo uyu mukozi arambeshye hambwiye ibintu bitari byo, ati narinje nzi ko mama wanjye yahuye n'ikibazo ameze nabi, ati ariko kuba ameze neza nta kibazo. uyu mugabo arangije abaza uyu mukozi, aramubaza ati se kuki wambeshye, ati ko wari umbwiye ko harimo ikibazo kandi nkabanje nkasanga nta kibazo kirimo. uyu mukobwa arangije aramwihorera. gusa uno mudamu uri ahangaha arangije atangira kuba yakikoresha kuri uno mukecuru bya nyirarubeshi kugira ngo yereke uno mugabo ko akunda uyu mukecuru. undebere neza. gusa uno mudamu arangije abwira sheri we ati sheri twigendere tube tugiye hanze. nuko basohotse. gusa mu gusohoka uno mukozi uri ahangaha kwa muganga byaramubabaje asigara yibaza ibyo ari byo. arangije aza yegera uno mukecuru. yaje yegera uno mukecuru ngo arebe ko byibuza ino bombeni nta kibazo yaba ifite. aravuga ati ariko ubundi bishoboka bite, ati kubera iki abakazana bakunda kuba babi bakaba bashaka kuba bahemukira abakecuru koko, ati ibi bintu ntabwo njye mbyumva, ati ba nyirabukwe kuki bakunda kwangana koko, ni ukubera iki abakazana banga ba nyirabukwe babo, ati byaba bigenda bite. yaje gake areba ino bombeni ndetse ngo arebe ikibazo yaba ifite, atangira kuba yakora ino bombeni. nyagasani ayikuyeyo asanga bayiciye, ndetse mu kuyica bahise bayicomeka ahangaha muri uno musego ngo bajijishe. arangije arabibona tari bivuze ngo haciyemo akanya uriya mukecuru yahita abura umwuka agahita apfa. gusa uno mugabo ageze ahangaha aravuga ati sheri, ati umbabarire nyine nagushidikanyijeho, ati uriya mukozi yambeshye. uyu mugore yaravuze ati nanjye ndabyumva yakubeshye, ati kandi urabizi ko tubanye neza ntago nakwanga habe na gatoya. uyu mugore arangije abwira uno mugabo ati ndagukunda sheri, ndagukunda ati kandi ndabizi neza ko mama wacu ari buze kumera neza, ndetse biraza kugenda neza buri kimwe cyose, ntago biza kukwanga, ndetse araza gukira, ibintu byose biragenda neza. ati sheri mugabo arangije aramuga ati sheri ndabyumva ko biraza kugenda neza. aramuga ati mama wanjye naza gukira tuzajya kwibanira, tugende tujye kubaho neza, ibintu byose bibe byiza. umugore arangije aramuga ati sheri ndabyumva, ndetse ndaje dukomeze mu kanya.